representing the West Coast People Connection. BullDog, aka Old School, is back with Ben. Check this. Mana, bashi fujiza u Rwanda, uzi kure ku mihanda, aho sibugamiwe n'umwanda, niba kakutwitayeho. Mana, bashi fujiza u Rwanda, uzi kure ku mihanda, aho sibugamiwe n'umwanda, niba kakutwitayeho. Tumeze nabi twishwe n'amatabi twishushanyije nk'ibibabi, nta mutima nta mama twe ntitugira santima, tujya ntituryama dore amasura yaragiye arijima, turatoma amabure y'igoma tubeshya n'ibinyoma, abashiki bacu batunzwe n'imigati na capati, ntibarya umureti ngo batere imbaraga ngo binywera amasegereti, hari ababyuka birizariza ngo babuze piza, nakubika ko nabuze akawunga kamaza nkashinyiriza nkatuza, narya karungu k'ipfubyi nayo imara irungu, sibye mungu nitonda kandi nshonje nkareka iby'imikino, numva uwanyegera muri ako kanya namucamano, nkumvira rapu rock and roll ndetse n'amatekno, kuko ubusanzwe old school hustler jedi west coast original. Mana bashi fujiza u Rwanda, uzi kure ku mihanda, aho sibugamiwe n'umwanda, niba kakutwitayeho. Mana bashi fujiza u Rwanda, uzi kure ku mihanda, aho sibugamiwe n'umwanda, bashiki bacu ubu ni indaya, abandi babayabayaya bapayakaya, ntibazi inzira ijya ku kiliziya, mukobwa mwiza w'umwega ubu ni inshinzi aratega, bakamukata bakamupiga, bashaka bakamuniga, bikambabaza nkumva nashaka inkota nkamusogota, ariko sinabirota, abamarika bagiye bahora bangota, bashaka kunguka mu buryo buzatuma barimbuka, naminduka umva ko kurwara biswaka ari nk'impanuka, bashaka inoti mu makoti, bacumbika mu maroji, bigize bambikaza ibiryarya, njye sinzi aho bazajya, bagenda borohesha indoro ngo bababona bajye horo, icyo birengagije cya mbere kubo bakuri iby'inyo nta mikoro, n'ubukara bakuye muri iyo gemu bakaburyo bafite ikimwaro. Mana bashi fujiza u Rwanda, uzi kure ku mihanda, aho sibugamiwe n'umwanda, niba kakutwitayeho. Mana bashi fujiza u Rwanda, uzi kure ku mihanda, aho sibugamiwe n'umwanda, niba kakutwitayeho. Babo tubana bari bikoko, jendwana na maramuko, legalize stay shozi, twinji mu rubyiruko, data mama bapfuye bajya mu ruzinduko, ngwabo mu miryango bantera ishene, imbwa ku kiziriko, old school aracakazwa, icyari umuntu kiba amase, ngo ibikorwa binuka mu maso, ndi umwana utagira se, ngo inkoni za buri mugoroba bukira nabaye imyase, ngo igihembo cy'umunsi wose ikomashi tuzi itasi, mwana muto shiri nimba witeka aracyariho, zahabu n'amadiyama ibyo niwe wabikuraho, widi kore drugs zintera imiruho, wabuji ziteka zitamvaho, BullDog ndacyariho, BullDog. Mana bashi fujiza u Rwanda, uzi kure ku mihanda, aho sibugamiwe n'umwanda, niba kakutwitayeho. Mana bashi fujiza u Rwanda, uzi kure ku mihanda, aho sibugamiwe n'umwanda, niba kakutwitayeho. The top gangs represents, yeah, the click record F2K studio, yeah, peace out to all my niggas.